kugendaga kubitana na Ron akatamushimye cyangwa akamugirira nabi kuko ari ntagatuje ntagameze neza pe kibazo byo ntawandi kubyizera kuko ari no sana naho nyarinde wowe uhora umurengera oya si kumurengera niko ngiyengira ku bintu bifatika aruno nawe ubwiye ndigano twarahuye nabonye ahana aba sundakiye kubizi katabana na Tracy Tracy neza byaranze namusanze aha uzikabana ni nkoko he ngabana niki Mama yawe ndi guseka. I'm very serious with you. Urumva? Ambwira y'ikintu umagari wawe ngo hamagara kuvuga ngo birihute gabe utabaje. None reka tuvuge dutuje kare tuganire neza. Niba dutinyuka ukarangira uwera humba ukamana imira yake. Naho nyanguye wose. Ni cyo ngiye gutunya umamagara. Ni gute uwera umana imira yake kamamagara. Umva twumvira ikintu kimwe. Bona amaye imira zawe sinemurangiye ahuba. Icyo cyo kimenye. Naba isute sinamurangiye aho namuhaye nimero ngo azaguhamagara akwiyakira uburenganzira bwo kujya mu buhure sinamuherefi wawe akose buriya narashaka kungamanira ushaka kumbira umugambanyi ndabizi ahantu nashaka kongera wowe na afande uri aparbasi ngere kwita afande bena nisone bakangaho biciye muri wowe kwa wahe wera nimero yange wowe ndabuze umugambanyi umukobwa wigize umuhanuzi nge nka ariko ngera abonye aranyindutsira mu mwana Igeze ute? Ariko uziko mu bibi pampara. Ubwo se yahindutse hehe? Ako uburu uramuzi? Uwe uramuzi wari we? Urabizi. Umukobwa nge hari igihe twahuye imana we mbega ubusa mbega ubusa. Ibyo arabitubwiye ndabizi. Ustu nirambaye? Nanjye icyo genda byibuka nambwa ati zenguruka nkurebe. Ati ni we muhanuzi? Batrose nabandi tabaskuru muhanuzi. Ubabeshye ubabeshye. Ndakubwira ati wowe uzajya agaragara. None aje nanone kuganzanya trick yo kunchuka bero kwisaza hano sibyo ngiye wera mukobwa yaje kundeba atsemba bazingo ashaka naye kugusemba bazi namubwira ati nge sinakurangira ha tarebuka ndamwira ati nako nkuzira kongyoka nabigira ndewa icya kuzereka ngo hindi miro ye uzamwihamagare nakwemera ko muhubwo muzapanga ko mu nibo mwaravuganye ukamurangira wowe ukaza kureba ntagize ari business nake ntandwo ari jyamukoherejeho urumva niyo mwihamagariye kuki utabanje kumbaza ngo uburenganzira bwo kuyimwa cyangwa se kutayimwa why mbara kumbwira oya nabwize ukuri uri kwenderwa abantu no se mu ibanga ntagi imbaga gifite zo kwirirwa muri ano matiko yanyu muri runo busa bwa sibyo niba ararangiye wera hutuye ubwo turi kubinkira nakize kumbwira byanze kunze ifata indi nzayitsinda kuko ngiyewe nta muntu ndusha ubu debate nibuze kuzatsinda ufite ubwabwe iki ndu umuntu ariko nta muntu ba utagira ubu niwe se wabona bwo bugira mbara nkubwira ngiye wose wese mfite ibibazo by'ibyo guhangana nabyo kandi ngo mfite umwanya wo gushyiraho n'ibyawe ujye hariya uhangane n'ibyawe ntuzongere kubahagarara ubusa nk'uko tutazapfa ubusa kuko hagize ikintu kibaho cyangwa se gishaka kuncarenjinga byacu muri wowe ntabwo twakiranuka ntabwo ari ubwoba ko uwera uriya mukobwa cyo ntuzanye kumpamagara ubusa ni wowe wamurangiye wawe sinjye uhamurangiye ibintu ngiye kugusaba umbabare ubimwe sibyo ntibikise ko humura ntabwo ntabwo ndi bugufi ntabwo ndi bugufi umusubize mu byaha nta kantu koroshye sibyo amakuru mfite icyambere agiye kureba Anita uramubura wasanga umuhafande nibyo cyangwa sibyo
Mwa mwa fande mwana mwiza siko bibisiko bimeze Nibyo ako siko tavuga Nagiye yo nyine Wara musazeze Hasanzwe mwa fande nyine Hasanzwe mwa fande Ariko mbere yaho mbere y'ukujyayo Wari ufite gahunda nago ziri bari warabanje kuri mwa fande cyangwa arashye ujya kureba John So rero ikinzanye ni John Kutambaza se gute John gute nje kugusaba nimero ze ko ndabize ufite nimero ze kandi ujyane ahantu atuye yeah yego ujyane hehe ujyane ahantu nyine uwo mwafanda tu ika kumero karagwira kuri ishuru ragarutse mbaza John bitwaye iki se kwa wanjyana kwa John bitwaye iki ugarutse ngo ngonyere umpa amafaranga se uje nta amafaranga wese urumva kuba wanjyana kwa John bisaba kunyanywa amafaranga humura rwose nago nzonjya kugusaba kwihindura ngo wigire ngo ngumuhe hanuzo ya nabyo byo bintu nzonjya gutuma ntago abyo nange narabiretse ari no cyawe ndabizi ntago ndi gusobanuke ubizi gute nyine nyereka John susko John yabayo mu boss wanjye se boss wawe ibyo uko yabaye boss wawe ntago bindeba niba umushaka uzagenda umushakisha umubone nta kumubonye ariko wimbaza John se ndamuheka we urabona uyu mugongo wanjye mpetsemo John ushaze kuba ko nje muri no mvura niruka nje kukureba ibyo birakureba bikaba bivuze ko ngiye gusubira yo tamaye nimero za John cyangwa kugira icyo ntago bindeba ibya John igenda umushake wa mushaka urabizi neza ko wowe n'umuntu bita kandi ari mwe mungejeje ahanga ari mwe munyangirije ubuzima siko bimeze ni mwebwe nyine nubwo wenda utabivuze nange uri kumbara mu bakwangirije ubuzima none se nawe ntiwarafite gahunda yo kugira yo guhamagara Tracy nari mfite gahunda yo guhamagara Tracy ngiye kumusaba ibibazo ku giti cyane ariko nyine uko musaba ibibazo ariko kuba bitaravuzwe nange ibyo ntabwo ari ikibazo cyane none se uke basi nta kibazo bimbwire basi ndagushakira udufaranga ndaguhumba icumi kuma nimero niyo wazumbwira ngo urampa miliyoni kuri iyi nshuro nta kintu na kimwe wagufasha mbwira se ibyo bintu byo gukizwa kwawe ko biri seri ku no ku mafaranga wowe wanga amafaranga amafaranga se ni igiki akira ikiri kofi yawe akira ariko wampaye ikarita ubwashize urabyibuka se akira urabyibuka ko tugikorana bizinesi wampaye ikarita nyine kofi ukuremo ayo ushaka ariko ubungubu ndakubwiye ngo niyo wampa miliyoni sineze kongera gusubira mu cyumba we reka nigendere gusize icuza ntacyo nicuzaho wagenda utagenda uwo John ugenda umushakire mu bihugu mbore ngiye mutubanurire sibyo ko ngiye mfite ubwoba kami muza hari icyo kibazo nawe nakakibajije kami maze iminsi mushaka ariko naramubuze cyane nagiye niwe inshuro eshatu naramubuze nanjye ndamuhamagara nimero iyo nicimo nanjye namuhamagara inshuro nyinshi ntabwo icamo none ubwo murakeka byabaye ngiye ndakeka ko ibi bintu abantu abifitemo uruhare mu buhe buryo suko akaba yaramushimuse cyangwa yaramukora ikindi kintu kibi arunashimuta nuze mbabwire ngewe arunu ndamuzi kandi ikindi ndi kubyumvamo kandi iyo niyumvamo ikintu itekabaye ikintu kibazo wafaga kiba gihari ariko Tracy nzi ko umugabo wamugize inyamaswa neza burundu umva nkubwira n'icyo utaruzi twigeze kuza muraza hanze turakomanga kumukingurira none se ubwo gutuma umuntu muvuga ngo yajya gushimuta umuntu tukwanza turetse nibyo ejo bundi imiruka no kujya hano arahara umuntu uzaho haramworora inkoko he arahara n'inkoko umuntu none ngo yashimuta umuntu amushimutira yese ntabwo rwa mbere abashimuta umuntu arunararana n'inkoko of course na namusuye ariko hano arara byahisemo se yagukora iki tese nosa urumva nyine yashimuye urumva yashimuta kandi akamujyana niyabona nicuwe naho hari ngo kora hamukura nkamujyana nko mu ngurube ibyo uri kuvuga ibyo tunabireke sibyo turiho arno subwa mbere abashimusa umuntu subwa mbere ibyo rero nk'umuntu uzi ubwenge ibyo ndabihakanye nk'umuntu uzi na arno ibyo ndabihakanye ntabwo namushinza ko ariwe washimuse ubundi najya kambabwira ko ari umuntu mubi mugahakana umunsi uzamenya ko yagiriye nabi uriya mwana wakaba ubifatira nakiri kare sare kwa mugana uzi ko byanashoboka nabyo hari umunsi tugeze guhura ndi kumwe yaragiye kumukubita ntahari
niko nahagubutse ngamutaba niba udahari ngo yakora iki ahose ko byashoboka bana ariko se nanone nako byakunda kuko kamine namugira inama yo kujya mu cyaro harano namurangiye agomba kuba agiye kamunze cyashoboka ko ariho yaba yagiye nose yagiye yo na telefone ivaho kuburyo abantu bose bamamagara kamubura ngiye ndi kumushaka mukuru w'isaha n'isashobora kubyara sahezi nago tuzi ikibazo yahuye nacyo ariko ibishoboka ko rero icyo gihe ndi bamutanze ikibazo yahuye nacyo murebe impande zose arune muntu afite ikibazo ari kumuhiga nabi ari kumuhiga so ubwo abara mufatanye taragenda ke ahana namwohereje ahana namugira inama ngagenzo hari yabatipi banje kandi nzagikubasura checking ndiye ko yaba ari hari nabadaje ubwo uvuga ngo nzagira ubikore vuba menye neza kandi bitebye kandi niba kamatari aho ngamucyara bamuhereje nshobora kuba runare wabikoze akuba yaramushimbuze kotrisi nago yabesheraro nose ntaga kimubaririza wenda mumenye ngo nawe yaba ajya mubavuga sinyimwumva muvugaho ngo rero ibyo ngibyo simbi ari ko nibishomoka fana ni gute yaba yaratuje atakijya kumuhiga cyo nanone cyaba ari ikibazo nujya ukamubura wowe zakora mubure kubifatana nake uzashaka amakuru yawe yihariye kuraruma okay ubwo niko bimeze wo byirukemo umenye uri mwana niko izo nejo undi amara gize ikibazo nako mukose ati kanze ndabyukira yo njayo ndee byari byo wase ngawanye utari ku buzima buri mu kundengana mbyakira nsigaye kibondo ndagusigaye kibondo ubaye umbaga itaka ngo mbizi kibondo uhera kibondo amarwayi kanseri ntashobora gukira ibintu byacu byose twarabigurishije kugira ngo mu izina rya Yesu niba ufite pièce d'orechange z'umubiri w'umuntu umpyiko zakwangirika ukazisubizamo umutima ukangirika ukamusubiza mu wundi inzu nayo si yacu mama napfa bazabitwara za kamera zahora ibintu ntabwo ashobora kuza ngo kamfashe ngivuge neza cyangwa ngo kupita sinzi papa wanjye tabayeho imana tabara ubuzima bwanjye imana kiza mama wanjye tubabariye do Dirikuburenye kabutoki. Yarafatishije kundo babumfatishije akago.